Ikigoryi. Wese ariko bikoze, shibuka aho ngasenye bose wajya ugiye gukina umupira. Ariko uzi n'ibindi, uzi n'ibindi, rongora umuntu. Ariko mukunda we, none wariyekeje madamu. Byose ni kubera Imana nyine. Gusa ubu amafaranga bazamenerana. Umva, none nabonye umupfumu ufite amafaranga nawe ukongera kunshyira mu myanya y'intoki. Umupfumu kagira inkuru. Ushoboye byose. Nikarebe. Arahari. Yego ko mukobwa, Yesu we, yego, ubwa mbere mbonye yambaye ikanzu. Haguruka ndebe. Ni ubwa mbere. Hahiye ko. Reka nkwereke kugira ngo ushyire amakenga. Hadashya se, dore dore. Ye Yesu we, twashyira n'injerekani. Nawe naguheka. Yego. Nawe nakuhambiriraho. Nanjye ndaho desi ni. Ariko urambona, urambona. Dore umwana. Urambona nyine nawe. Ngaho mfasha nahe mu rugo batamerera nabi, kuko wowe ndabona waracupiye, ntabwo ukiri type yanjye, ntabwo ukiri level yanjye. Umva, iyo umbonye ejo umbonye nsa nabi. Wowe ukirekereje ngo musaza wawe ngo azagira ate? Umva. Taha jya utaha. Reka ngende, merekeza nako merekeza. Njye inyuma y'umukobwa ufite amabuno nk'ayo? Eh. Reka ye. Okay, n'ubundi ntabwo wari kunjya inyuma kuko uzi yuko nkurusha. Yesu we, sha cyakoze uranyemeye, ndemeye. Rwose niwe nari ndimo no kuvuga, nibaza ahantu watinze, none ndabona uje amahoro. Ngaho mbwira uko urugendo rwawe rumeze. Sha byihore, wahora n'iki ugenda. Umva wumve, uriya mukobwa yaravuye. Yaguwe mu buhe buryo rero? Mbwira. Kuko yirirwa amukubita. Amuhora iki? Amuhora iki? Eh. Cyahehese. Cyangwa ni bya bindi byanyu, bya bindi by'abakobwa b'iki gihe? Nawe se sinjya nkubona. Sha musaza we, nagenda abyemera pe, byinshi. Ariko uriya mukobwa yikunda. Uriya mukobwa twe turi mu gishanga turi gusarura bya bigori byawe, niyo twari turi gushaka n'ibyo ngo turebe kuko namubona two kujya gutera. Papa we yaraje ahadusanze, rero mukubise. Amuhora iki? Amuhora iki? Amuhora. Nta kintu amuhora? Eh. Ibyo si ibyo bintu bibaho. Umva, ni igisinzi. Nta kintu amuhora. Igisare. Ibyo ntabwo bibaho. Uburyo ngo yaramukubise, aramukubita, aramukubita. Nta kintu amuhora, ibyo ngibyo ntabwo mbyumva, ibyo ntabwo mbyumva. Umva, abashaka ko baryamana, umukobwa yaranze. Ibibazo, umugabo utirirwa agapima umukobwa ngo baryamane. Baryamana? Eh, ntabyo. Papa akaryamana n'umwana? Ntabwo uri kubyumva, ahubwo wumva ikintu ngiye kukubwira. Waretse tukazamucumbikira ko inzu nini zikaba mu cyumba kimwe. Ngo rero mubwire mushiki wanjye, urabizi ntabwo nabyanga, ariko nanone amakuru aba akenewe. Ntabwo umuntu wapfa kumucumbikira nta makuru yiwe ufite, ntabwo bibaho rwose. Reka tubanze turashaka amakuru, twumve n'icyo amuhora. Wasanga wenda umukobwa nawe, dore yuko abantu bacecetse, bacecetse aha baba badashobotse nabo aha ni. Niyo yayo inzara iranyishe, nta kintu wateguye. Hariya nari namaze guteka utujumba. Ibijumba. Kuvuze ngo Basi nta n'amata hari, nta n'ikintu na kimwe gihari. Nta kindi kintu rwose gihari nose. Urabizi muri ino minsi nanjye nta kuntu umeze. Nta n'akavoka basi. Udufaranga twabaye utwibura muri iyi minsi. Nta n'akavoka gahari. Rwose nta kindi kintu gihari. Ahubwo wowe reka usange urimo utekereza ibintu byo kujya gukura ibijumba ejo tuzajyana mu isoko. Ndashaka ko uza tukajyana. Ibijumba? Eh, shaka akantu utega mu mutwe uze tujyane mu murima, turebe ko twabona utujumba ejo tuzajyana mu isoko, tukabona n'utwo dufaranga. Ejo wenda wazanywa amata. Umva, ndashonje cyane. Gushonja, tugende urafata ari utujumba. Ay, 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 ay. Ndakubona. Uvuye se mugabo? Ntavuze. Muraho, muraho. Urahari? Akurura. Umeze neza? Ndahumeka. Uduteye se ano masaha? Ndabateye se, njye ndi umujura. Njye ndabatenduka. Ariko uje utateguye. Ni gute utora? We, ushatse kuvuga ngo unyibwirishwa ngo iki? Banza Nzanira intebe nicare. Kamuzanira agatebe. Nta muco mugira. Uwe muco? Ibicucu, ibigoryi. Ntabwo mumenya ko umuntu nimba basuye mugomba kumenya ngo umuntu akeneye intebe, arananiwe se. Iyo ntebe ntabwo nayicaraho. Ndakurahiye. None ko rero dufite. Subizayo iyo ntebe. Ubwira yicara hasi rero. Okay, ntacyo. Ihangane uyicareho niyo ihari. Iranahanaguye ntugire ikibazo. Iyo uyitera gutya, urabona nkeneye kwicara ku ntebe iteye gutya. Iguterere. Tera gutya. Sawa. Tuganire tujye mu mishyikirano. Ngaho tubwira amakuru yo Nuko. iyo ngiyo. Ariya ngo uri umuhigisha. Uhigi. Yes. Ese ibyo bintu. None Wenda umuhinzi niba mworozi. Worora iki? Norora iki? Yes. Ubundi baravuga ngo ariko mufite abaturanyi barisitabinga bavuga kuri mukomere mwiriwe. Yego, ni ukuvuga ngo njye ibintu nakubwiraga ntabwo njye nawe twahura. Muhinzi mworozi wowe nta kiro ndabona iwawe, icyo ni icya mbere. None se ubwo ni uwa Uvuga uti uri umuhinzi mucukuzi. Mucukuzi. Muhigi. Mucukuzi. Mbwa nyagaragati kigoryi. Maheru. None se ibyo byose urimo kuvuga ubishingiye kuki ubivuga? Ushingiye kuki? Ibi ni ibiki? Watiye nyogokuru wawe. Uvuye guhinga. Uvuye guhinga? Njye ko mpinga sindi smart. Niho uvuye? None. Aho wose ubwo waba uri umuhinzi? Abanyarwanda noneho agira ngo njyewe utuvugane. Madamu namubwiye ntateke kuko ngiye kurya mu baturanyi kandi narya inyama. Inyama iwawe harya hano ubundi wakwita narakwibagiwe. Reka nta gahunda mfite yo kukumenya izina ryawe. Njye nitwa Nayubu. Nayubu nyine. None ngo uje kurya inyama kwa Nayubu. Yes. Tega se amafuku. Amafuku? Amafuku. Ibyo si byo ngibyo noneho ariko. Ntabwo utega. Ahubwo uyu munsi byagenze neza. Ntangire ni. Uyu munsi se nabyumvise ibyo ushaka kuvuga. Nasize umushibuka mu isambu ariko mundebe ko ari icyo nakuramura ariko sinzi nimba ari icyayigize. Ariko ibyo tubireke n'ubundi ngo uwayisonzanye arayingana. Hari niko bavuga. Uri umuhinzi ra? Yaraganze ikinyarwanda njye navutse muri 50. Urabimenya nawe. Noneho mfite amakuru atondekanyije gutya. Kagira inkuru rero. Guhera hariya nahereye. Uranyishyura. Amakuru agurishwa se? Yes. Umusigaye amakuru ni bwoko. Nkamwita nde? Atuye akamaro se? Bamwita ndarikora. Namwibutse. Bamwita Yes. Se no. Iryo nzi ni uramuzi rega umute. Sinavuga ko ari urunyanya rweze, nta buryo navuga gusa ni bimwe ngo ni byamukoroboka. None afite aya makuru. Niba ari byamukorobokana, niba ari byamugira gute, ikigaragara cyo ntabwo umubiri nabonye afite ari uwo. Yes. Niko yitwa. Baza uta amakuru amuriho ni ayahe? Reka banza umbwire uwo ari. Urambwira amakuru y'umuntu ntazi. Urambwira amakuru y'umuntu ntazi. Yes, ni Yes. Turaziranye se? Ego komana ni inshuti yanyu. Araba nimba mugenderanirana nimba ari ngenzi. Ariko imfura. Nuko dore uzi uko uburyo bigenze? Bari kumusohora nk'abasohora umusuzi. Bamusohora yese noneho. No, urabona jewe hari igihe njya nkenera gusura nkagira nya rimwe, niyo mpamvu n'ubundi ntabitindije. Bari kugira bati none se mfura yabaye iki? Bari kumusohora nk'abasohora umusuzi. Bamusohora yese. Ngwiki? Ni mfura ni mfura. Ubundi mfura naho ni mfura. Byose ni kimwe. Ni ukuri kw'Imana njyewe nagiye reka amakuru yose mba nyafite ku murongo. Bwira nyine ayo makuru bwisha ku ntego. Bwira numva ayo makuru. We yatega amatwi. Nagiye nsanga buri kimwe cyose n'ikariso atari acyambara yose basohoye baze gusohora ngo ku ruhande hariya. Abandi se bamusohora. Bwira ariko. Ko numva amakuru yo kuyaca ku ruhande nta kintu uri kumva. Ntabwo byose wavuze nta kintu. Ntabwo uzi ko bantoreye itangazamakuru se muri iyi kariso. Mbwira nyine. Njyewe nimba nkubwiye ntibari kumusora nk'abasohora umusuzi, sibyo? Njyewe nabyibone. Reka buri umusuzi niwe utinda cyane. Kandi buri umusuzi nicyo kintu cya mbere cyihuta. Yes. Ngambwira, mbwira bamusoye. None n'imbeba yabaga mu mwobo, noneho bamusohoye. Ninuze cya kindi bita ngo icyo aricyo? Ifuku. Ifuku. Nizo utega. Niho bamusohoye. Noneho nakavumbura amashyiga none se se bamusanze kamubaze. ahantu mu gihuru barakwita. None se reka nkubaze. Ni mu nzu. None se ibyo ngiye kuki ari njye uje kubibwira? Ese ntabwo ubizi ko njye ubundi mu buzima busanzwe amakuru yose njye nayatanga uko bikwiye? Ntabyo uzi wowe. Hano niyo kuri radiyo, noneho wari uyazanye. Muhore mwumve. Wayashyiriye abanyamakuru. Muhore mwumve. Ayo makuru na mushiki wanjye nta kintu arayamaho. Ntayazi. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu nkubwira ngo buri kimwe cyose nakize, nize n'igifaransa, je suis pourquoi. Ibyo ngibyo birimo no kunuka. Yes. Ibyo birimo no kunuka rwose. Ese reka nkubwize ukuri, navuze nahereye kare, si nguwo igihe nahereye nyine nta n'ukuntu wabigenza. Ibyo bintu urimo ushaka kuvuga ntabwo ndi kubyumva. Ese ngira Ahubwo rero mva nkubwire. Amakuru yo Mva nkubwire, aya makuru wampaye yose arapfuye, nta nayo nari nkeneye. Ahubwo ishaka ahandi hantu yajyana, nawe igihe ntawe nyakeneye. Ubwo ngubwo nyine. Ahubwo reka Uburyo nshake ikindi kintu nikorera. Ibaza uburyo nuraguritse nk'ikigori, none se ubu nta n'ukuntu wowe nyine. Nawe unesheje umwanya. Itahire rwose, itahire, ahubwo tugende, ahubwo ugeze Ubwo imbere rwose. nuraguritse nk'ikigori ubusa. Ihangane, ihangane, nawe ntabwo nari nyakeneye. Ariko nyine ubwo nyine nawe wari ukwiye, ese ubu ngubu igihe nahereye mvuga. Rega wowe ibintu byose wampaye nta na kimwe natoyemo. Ahubwo reka tugende maze nkugezaho imbere, naho ubundi ibintu byose wambwiye byose nta na kimwe natoyemo, nta nubwo nari nabikeneye. Ninshaka kubyumva nzabyumva kuri radiyo. Gatuma ivu. Ndagatuma ivu. Ibyo ngibyo urabivuze, n'undi azaza abivuge. Igendere, n'ejo nzongera mbyumve. Igendere, bye, usubire ubutaha. Ashwi. Naraho nari mbikeneye. Ibyo buretse sha. Mu magambo yawe. Wambwawe sha, buretse, ariko buretse njyewe n'amakuru narizanye, njyewe nari mfite n'ayandi makuru, noneho wowe no Dore n'imvura igiye no kugwa, sinzi. Noneho na cya gitebo cyaracitse no kujyana ibase. Ibase none se wagifite amazi se wacu se noneho? Ntacyo. Kandi Mbaye njye ndi muzima, ahubwo vuga uti ni surprise ku mwaka nk'uyu, yes. Iyihe surprise se? Surprise rero mfite amakuru noneho nyafite, ariko nta nubwo ari kuri gaze, nako ntabwo ari ku mbabura, ubu ngubu ari ku kintu bita gaze. Njyewe aho ubundi njyewe waranyibagiwe. Reko neza neza waranze wigira umunyamakuru wa karitsiye sha. Eh? Nziza sha. Haya mwiza iyo mboneje. Noneho mbere Ese neza kuri ubona kugenda yuko. ugwirirana? Hoya, njyewe amakuru nyafite noneho neza neza, wa mukobwa bita Fu bagize gutya baramusohora, uko nakabikubwiye nk'umusuzi. Ngo bitande? Reka amagambo yayo. Njyewe bamusohoye ikariso, igikombe, inkono, ibiki ibiki byose. Uvuga ngo iki? Hanze. Oye, buri gihe ayo makuru niba ufite gusa. Reka ari amakuru, buriya ari amakuru, buriya nuko ejo uzi iki, ari undi mufana. Uwuhe? Uyu nguyu mufana. Uyu musaza wanjye nkunda cyane, ubona se tudasa? Muri bigoryi mwese cyane. Ibigori. Mwese muri bigoryi icyarimwe. Ubwo ubwo uri ikira. Ugenda ubuza amakuru Ubwo uri muri karitsiye wa nyuma Ariko y'amakuru. bwiza ukuri, ari nkawe muko mwiza nkawe. Hari umuoperateri wayifataga. Turahagaritse no mu nzira, abantu bari guca buri Yes, mukaburika n'uwo mureka tambuka. Reka njyewe mfite amakuru ameze neza. Tubwira ayo Tugomba makuru yawe kwitonda. tugendere, twumve nimba ari dore buranije. Bamusohoye nk'umusuzi, umusuzi kwa kundi usura ngo pff, rimwe bamusohoye ibintu byose gusa nimba muvuga mwese muri ba joriji banetira netira netira. Musaza, twigendere tureke Umva, amagambo. reka twigendere. Amagambo Gusa nanone ayo mbahaye nta Kuko n'ikintu mushobora kumarira. Iki se? N'ubushize waraje mu rugo n'ubwibwe. Reka tubanze tugereyo tureke ibyo uri kuvuga bikuru. Ni ukuri kw'Imana nibyo, ni ukuri kw'Imana nibyo, ntabwo njye nababeshya. Uba waguze agajogingi, niba ari jogingi kugura amakaminuza ngo Umusirimu. Reka twigendere musaza, twigendere. Tugende, nawe ubundi aya makuru uba uduhereza wa. Ca. Eh baba we. Bakubona mu myenda myiza. Ako si ubwo ngubwo koko none ubwo koko muragenda ubwo none ubwo koko muragenda hari ikintu mu mazi ako sha ngo harya ngo uri mushiki we yewe muri kimwe mwese njye ngize nyankora geste nzima mbabwiza ukuri mbaha buri kimwe cyose none murambwiye ngo nta n'ikintu mumamare sha muraka ariko buretse hari igihe muzansoma amakuru ari kumbabura njye nyabime yose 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 noneho nyatware mu ikofi noneho murebe ukuntu bibarenga noneho mugatangira mukambwira muti noneho njye ngo mbahe amakuru nayo nabaha pe ndakarongora umukobwa mwiza muri iyi karitsiye nawe nabaha.